Addis Ababa twari turi kuvuga kuri summit cyangwa se inama ni ya 39 harya ya 39 y'ibihugu binyamuryango bya African Union. Umugabo yitwa Salva Kiir. Reba umwitegereze neza. Witwa Salva Kiir. Ni manda zayiyobora nta kibazo. Nabonye abantu benshi bamugarutseho cyane cyane rwose bari kuvuga bati ni gute uyu muntu Perezida wa Sudani y'Epfo Salva Kiir Mayardit mu nama yari yitabiriye bivuga ko ku myaka 74 nta nubwo ari myinshi ariko afite ntabwo ari myinshi ariko indwara yitwa stroke niyo ishobora gutuma agenda kuriya nk'uko uri kubibona gusa ariko muri Afurika tukaba twifitiye ikibazo cy'uko niyo nagenda nkambakamba you will call me chief. ariko se trezo uribuka umuntu wigeze umukameramani wigeze kumukamera indirimbo y'igihugu urabizi ko abantu baba batabu hasi uriya ntiyanyoroshejwe ra yaburiwe irengero birumvikana ariko uretse ko nawe yari yakabije nawe yari yakabije yagombaga kugirira ibanga perezida rega perezida ni perezida yego ariko yatumye tubona yuko ubuzima bwe buri fragile. Nta gucikwa kuri perezida mbabarira. None se wacikwa ugahighlightinga have ipantaro hasi have kuki yazuminze se hari ibintu niyo waba utazuminze wabona iyo foto ugahita uyisiba umukuru w'igihugu we hari uburyo ugomba kumuhishira ariko rero nanone abayobozi b'ibihugu byacu rwose byo muri Afurika wirindira gukambakamba ngo ukiri ku buyobozi ubusabuze undi muntu umusimbura ngo wenda b'umujyanama hari icyo byatwara. Ntabwo iyo wumvise nka speech iyo agezaho kuvuga wumva ko uwo muntu atari muri capacité rwose yo kuyobora urumva ariko nanone ibingibi birerekana yuko iki gihugu gishyashya mwibutse ko ari cyo muri 2011 uriya uvuye muri 2011 kugeza aka kanya harimo imyaka ni 15 ese mu myaka 15 ubu babuze undi mu perezida ntabwo bishoboka hano harimo n'ikindi kibazo uwagerageje wa vice perezida we ntabwo uzi ibintu bamukoreye uyu Salva Kiir niwe ariko si uko ko ubu niwe guti niwe cyane ariko ubwo karakanyuzemo ariko hariya hanavugiwe n'ibindi bigiye bitandukanye yego abantu benshi bagarutse ko Afrika iyobowe n'ubundi urabizi ko ari byo biba bigambiriwe kugira ngo turebe nyine umugabane wacu uragana hehe urumva uyu mugabo yitwa Cyril Ramaphosa yego ni umwe mu bantu reka tugaruke gatoya undebere kwa Cyril. We cannot consider ourselves free as long as the people of Palestine, of Cuba, of Sudan, and Western Sahara, and elsewhere suffer occupation, oppression, and war. We cannot consider ourselves free as long as the people of Palestine, of Cuba, of Sudan, and Western Sahara, and elsewhere suffer occupation, oppression, and war. Ako ni agace kamwe ubwo numwe ndi kugira ngo nkumvishe umujyo w'uburyo Afrika itewe ikibazo n'ikintu cyitwa division cyangwa umutekano mukeya urumva hanyuma haza n'uyu mugabo witwa Antonio Guterres we urabizi neza yuko ari UN ni secrétaire général nyine wa UN cyangwa se umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye nawe
faut premièrement reconnaître que nous avons eu un certain nombre d'accords, c'est vrai, mais que les combats ont poursuivi et que l'attitude des deux parties est plutôt belligérante. Alors, on peut signer des accords, mais s'il n'y a pas de confiance, ces accords ne vont pas résoudre le problème. La MONUSCO n'a pas la capacité d'imposer la paix, ni le mandat, ni la capacité. Mais ce que nous faisons, c'est de participer activement dans les contacts avec les deux côtés et dans les contacts avec d'autres médiateurs pour essayer de progressivement rétablir une confiance qui a été complètement brisée. Et sans que cette confiance soit rétablie, ce sera très difficile de pacifier l'Est du Congo. L'hypothèse de sanctions internationales urumva ariko aravuga ukuri ari kuvuga ati ifoke tugeraho tukemera yuko oni dufite intege nkeya monusco ntishobora gushyira mu bikorwa buriya manda yayo ngo ivuge ngo iragarura umutekano mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo hatariho ubushake bw'impande zombi ati kuko hari amasezerano menshi tumaze gusinya ariko nta kintu yamaze nta kintu yamaze uyu niwe wigeze no kwivugira ati yewe umutwe wa AFC 23 ati urusha MONUSCO imbaraga n'ibikoresho twabuze icyo tuwukoraho. Confiance qui a été complètement brisée. Et sans que cette confiance soit rétablie, ce sera très difficile de pacifier l'Est du Congo. L'hypothèse de sanctions internationales contre des responsables rwandais cités dans des rapports de l'ONU a été soulevée. Le président Paul Kagame y a d'ailleurs répondu avec virulence. Les États-Unis l'envisagent sérieusement, l'ONU aussi. Les Nations Unies, la question des sanctions est une question de la compétence stricte du Conseil de sécurité. Et c'est une question qui n'a pas encore été discutée. Aucun des pays n'a pas encore fait aucune proposition. Ce ne sera pas facile, je crois, d'obtenir le consensus du Conseil, mais il y a une chose qui est évidente, il faut rétablir. Akantu ka nyuma rero uyu munyamakuru nujya kureba hari nk'ubiri y'abarobisite urumva siritu mu itangazamakuru uyu munyamakuru ikibazo cya nyuma abajije aravuga ngo hari nk'ubiri y'ibihano biri kunugwanugwa ko byafatirwa u Rwanda n'umukuru w'igihugu cyarwo ati ese ko byavuzwe muri Washington biri kuvugwa ko bari kubitegura n'ibiki byose none na ONU na MONUSCO na ONU umuryango w'abibumbye namwe muri guteganyiriza ibihano u Rwanda. Antonio Guterres nyine buri gihe umubajije kuri ibi bintu hari ukuntu we yituriza akajya muri neutralite aravuga ati ibihano ifatwa ry'ibihano ku Rwanda nta nubwo yirirwa asubiramo ntabwo bashaka kubigarukaho ibyo bintu we Guterres aravuga ngo ifatwa ry'ibihano rigenwa n'imyanzuro ifatirwa mu kanama k'umutekano ka Loni yego urumva kandi ibyo bintu ntibiraganirwaho kugeza aka kanya ndetse yemwe nta gihugu kirazana iyo deba kuko urabizi ko hari abinjizamo motion bagasaba ko baganira hari igihugu kiza bisaba ko igihugu kizana ikibazo mu kanama k'umutekano ka Loni kigasaba ko icyo kibazo kiganirwaho ibyo bita motion iyo motion rero n'ibitarazanwa n'igihugu icyo ari cyo cyose ati undinde ibitekerezo bivuga ko hari igihugu tugomba gufatira ibihano cyangwa se umuntu tugomba gufatira ibihano ati ndetse nta nubwo ntekereza ko bizoroha kuba wavuga ngo ugiye gufatira igihugu ibihano biturutse muri ONU mu kanama k'umutekano ka ONU ko aba ari ibihugu byinshi biragoye ko byahurira kuri consensus yo kwemera icyo kintu yego hanyuma ariko ubundi nkanibaza ibihano mbere byabereye ibihano Trezoro bizaba ibihano ubundi bigeze ryari bizakemura iki aho byabayeho habaye iki hakemutse iki niyo mpamvu nyine ejo bundi twari turi kumva minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Olivier Jean Patrick Nduhungirehe avuga ati iyo ibihano biza kuba koko byakemura ikibazo
nari gusinya mwari kubizana de deme nkabishyiraho umukono rwose nshize amanga kubera yuko ndabizi ko ibyo bintu atari byo bikemura ibibazo. Urumva ati muri 2013 2012 n'ubundi inkubiri y'ibihano yaraje baravuga ngo ibihano wenda nibyo byatanze umusaruro ariko se urumva tuvuge yuko niba byaratanze uwo musaruro kuki iyo mu 2023 yagarutse nuko ibibazo byari byarayibyukije n'ubundi icyo gihe bitigeze bikemurwa. Rero ibyo bihano ntabwo ari byo bitanga ese Trezo agahenge ko kageze he numvise bavuga muri Kongo. Agahenge se ntabwo wumvise yuko mu 2023 yagateye utwatsi daye avuga ati ntabwo ibyo ngibyo rwose tubizi. None ntubona ko hari ikibazo gikomeye cyo kuba mu 2023 hari ahantu itagihamagarwa kandi ariyo bireba? Urumva ibintu iyo ugiye kubyitondamo ubona ko wagira ngo biba bipanze. Harya yitwa Mbonimpande secrétaire général wa AFC 23 niwe watangaje rwose ejo bundi ubwo basurwaga na wa mugore witwa Viviane yaravugaga ati twebwe ariko iby'akahenge muri kutubwira ngo byafatiwe ni Benjamin Mbonimpa. Kabanze murebe neza ati twebwe ibyo twitayeho ni ibiganiro bya Doha naho twebwe rwose mwebwe ibyo muri kuvuga by'agahenge sinzi aho wenda mwabikuye ariko niba ari Rwanda ibyo ntabwo bitureba. Ntabwo bitureba kandi koko iyo urebye neza bose reka mbanze mwumve kuko wumva ko M23 irazirikana ikavuga ariko kubera iki twebwe mwumva mwaduturaho ibintu. Mandat du Conseil de sécurité est dans le plein respect de la souveraineté de la République démocratique du Congo. Je vous remercie. Du côté de l'F-23, cette séance a permis à Benjamin Mbonipa de préciser la manière dont le mouvement perçoit les processus de cessez-le-feu entre Doha et l'initiative portée par l'Angola. Écoutez comment il décrit la façon dont l'F-23 se positionne par rapport à ces accords et aux violations qu'il attribue à Kinshasa. Comme respectueux, et la MONUSCO a un rôle d'appuyer et de soutenir le mécanisme de vérification des cessez-le-feu dans la coordination de la logistique afin que tout se passe dans le bon et pour que la paix. Ati twebwe rwose ntabwo twakwitambika ubutumwa bwa MONUSCO bwo guhagararira cyangwa se kureberera agahenge nk'uko byumvikanweho et revienne ainsi dans notre pays. Ati kandi ibyo ngibyo rwose ntabwo twabyanga mu gihugu cyacu natwe tukeneye ko ako gahenge kabaho nta nubwo twigeze twanga agahenge na rimwe. Nous ne sommes pas informés de ce qui a été décrété par l'Angola. Twebwe nta muntu wigeze atubwira ibyavugiwe cyangwa se ibyemerejwe muri Angola. Nous sommes toujours respectueux de ce qui s'est fait à Doha. Twebwe tudace ku ruhande dushishikajwe kandi turebwa n'ibyavugiwe i Doha ngo nibyo turimo. Et nous assumons toute responsabilité sur le processus de Doha. Ati ibyo ngibyo nibyo bitureba nibyo bituri ku mutwe. Nous sommes responsables. Ce qui s'est passé à l'Angola, nous n'avons pas été invités, nous ne savons même pas les contenus. Mais nous avons toujours été respectueux de cessez-le-feu, plusieurs fois signé unilatéralement. Cette fois-là, cela a été consacré à Doha et nous sommes toujours respectueux. Ati rero twagiye duhura n'ibibazo by'uko mu bihe byashize uduhenge twagiye dusinywa kenshi ariko ntibibyare umusaruro ariko ubu ngubu twabihariye Doha ngo bikurikirane. Bien que Kinshasa continue à violer, même aujourd'hui matin, Kinshasa a violé les cessez-le-feu. Ati nubwo bwose tubizi ko Kinshasa itazabyubaha ikomeza kwica agahenge. Ati dore rwose nk'ubu ngubu n'uyu munsi mu gitondo Kinshasa yarashe
yishe agahenge. Et nous avons signifié cela à la MONUSCO qui veut jouer les bons offices en soutenant le GVM+, pour accomplir la première mission de monitoring du cessez-le-feu. Ati ibyo ngibyo twabisobanuriye MONUSCO kugira ngo nabo babe babizi nubwo binjiye mu buryo bwabo cyangwa se muri misiyo yabo yo gukurikirana monitoring no gukurikirana kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge. hanyuma njyewe rero ndashaka guhuza ijambo rya Antonio Guterres n'ibi bya M23 ndetse na Kinshasa. Niba Guterres avuga ati impande zihanganye igihe cyose zitarumvikana nta kizabaho, ntabwo bizakunda, MONUSCO nta mbaraga ifite kuri M23, none Kinshasa iragenda igakora ibintu ku ruhande rwabo, Angola yayifashije bitwa abo bahuza bose bakaza M23 itabyemeye, iyi ntambara za Gatogo izigera irangira? nta gahora gahanze intambara yo nkurikije effort ziba ziri kuyishyirwamo, ntabwo waba pessimiste ngo uvuge ngo ntabwo intambara izarangira. Icyo twemeranya hijana ku rindi nuko igoye. Iyo ikintu kigoye biba bivuze ngo iki kizakweduka. Ubundi se ni kigufi kugeza ubwo uko kingana uko nuri ni cyari kigufi guturuka muri 2021 kugera muri 2020 ubwo se ni hehe bibaye bigufi? M23 ntibubuye intwaro muri 2021 none ni turi muri 2026 imyaka 5 irashize. Nyine nibyo nkubwira ngo ibi bintu si gukomeza gukurura mugani waje niko uko wavuga guti abantu benshi barimo bishakira za misiyo, abaturage barimo kuhahonyorerwa. Aha, ibintu bizaba bikomeye, ariko kubera iyi some ya 39 ya Union Africaine yanaje gushyirwaho akadomo ku munsi w'ejo mu minsi 2. Mu magambo makeya abakuru b'ibihugu na za guverinoma muri umuryango bagarutse kuri ibyo bibazo bya crise. Iyi ni yindi saha yo kwiyubaka.